Uyu munsi ndanezerewe kubwo abantu batari beza nahuye nabo kuko batumye menya uwo ntagomba kuba we. Uyu munsi ndanezerewe kubwo abantu babi baje mu buzima bwanjye kuko batumye menya itandukaniro ry'ibyiringiro ndetse no gushidikanya. Uyu munsi ndumva nuzuye ububasha bwo gufata umwanzuro ku muntu ugomba kugumana nanjye ndetse n'uwo ngomba kwigiza kure. Uyu munsi ndimo kubasha kumenya uwongera agaciro mu buzima bwanjye ndetse n'utesha agaciro ko nari nsanganywe.